Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira z'abanyabyaha. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare no mu nzira z'abanyabyaha, kandi ntiyicarane Uzayaba n'amategeko y'Imana. Yagiye kukwambura ukiri umwana, ntabwo Kandi waza. amategeko yayo yo akaba ariyo yibera ku manywa nijoro. Hahirwa uwababariwe ibicumuro bye, maze ibyaha yakoze byose bigatwikira. Hahirwa umuntu Uwiteka atabaraho gukiranirwa. Ukandagera ku ntebe nicayeho sha. Hahirwa uwababariwe ibicumuro bye, maze ibyaha Uraho. yakoze byose bigatwikira. Hahirwa umuntu Uwiteka Mukore. Ah, kwabyibushye. Nuko mbese. Jewe. Kubona agasura kabaye agasura pe, umeze neza. Ese uriya amaze igihe nyine ndi mu kazi, nicyo cyatumye mburaho, ariko ntabwo bizongera kubura, humura, kuko nari ndi gushaka amafaranga azatujyana muri Amerika tukibanirayo n'umuryango. Dore ikirere nta nakikuguru nta kikujyanamo da, mfite amababa gusa. Kanze nkubwire, byose bigiye kumera neza, sibyo se? Ariko Yawe. mperutse kujya kwa muganga. Usanga ufite ikihe kibazo se? Nta kibazo ufite? Ntacyo. Oh. Gusa bambwiye ko nyine bambwiye ko ntwite. Uratwite se? Mm. None washaka umugabo se mukibanira nimba utwite? Si wowe se? Njyewe? Ni wowe. Inda se, inda ni iyanjye? Inda ni iyawe. Ah, umva rero. Ni wowe twahuye. Umva rero, najya ngushuyurize wowe, ntabwo njyewe iwacu ntabwo itera inda, ubimenye, uri kumva? Ahubwo nimba waramaye hari undi muntu wahaye, genda umushake uyimugerekeho nubwo yaba ari iyanjye. Sha, nuko umva nanjye kurara kandi biriza atarahira, ntabwo Imana yabyemera. Reka nze nkubwire neza nanda, reka ese we. Erega inda ni iyawe ko ni wowe twahuye bwa mbere. Ahuko abakirisitu bararenganye pe, nuko uterwa inda mugahita muza kuzitugerekaho sha. Nyikugerekaho ataka wowe Eh, twahuye. so Kandi wowe nyiri mwana ntwite. Ah, ah, aho urambeshe. Ntabwo nkubeshe. Umva rero nkubwire rero, urukumva, ushaka umuntu kereka iyo nda, kuko si njyewe, urukumva? Wowe se? Nakareka, ibyo byibagirwa, ahubwo ndanagiye. Oya, ntawagenda manzi, ntawagenda. Ariko mana, none Ni ndanumiwe. ukuri ntabwo wagenda, ntabwo byashoboka. Aho tugere no kuri polisi, njye ntabwo byashoboka. Umva. Reba ukuntu Umva nangije nkubwire, njye ntabwo ubuzima twe bwanjye dutera inda. bwose. Umva nkubwire, Ntabwo twe ntabwo byashoboka. dutera inda. N'ibyo N'uwo mwitwaza. babibwira ntiyabyemera. Ahubwo mwese Ahubwo ndabazi n'ibyo ndekura mwitwaza. ndekura, nushaka urare kuri polisi ahubwo. Eh, kanze ngende. Ikindi, erega, aho kwa muganga wanjye nukavuga uri kuntera. Oya, wicecekeshe, wicecekeshe. Nakuvuga ngo uriya muhungu ntabwo yoroshye, niko nakubwiye. Ubu ari ubwo wabaye depite, ubwo nibwo uri kumva. Aha, waretse ko nawe uzabyibonera. None se erega nanjye nabikubwiye, ndabizi ukuntu bijyana, ariko nanjye narabikubwiye wanze kunyumva. Urangije urati ngo nafushye, ngo kubera ngo wabaye imboga. Erega njyewe uriya muhungu ndamuzi. Nawe uzabibona nyine, uzabona ko. None se ubundi ubu ngubu uri depite, sibyo? Suri depite mu bandi, urayegetse, yakwihakanye. None nanjye nakubwiye ati ntuzandukire nawe. Ubu ngubu dore nibyo urimo kuroga, ngo tugiye kuri polisi, tugiye kurega. None se wamwegeye utazi uzi ko uzajya kuri polisi ngo ugiye kurega? Nyine ntabwo nayo na ndani ndabibonye nyine ko aho ngaho nakongera kubizera. Nyine tubireke, turebe ko udasubira. Imigunzu y'intare ibasha gukina no gusonza, nuko imigunzu y'intare. Nanjye nkaba ndi inshuti y'umukobwa yitwa Yitwa nde? Yitwa Nancy. Okay, ni iki cyabagenzaga? Nyine twaba tujya kureba cya kibazo twigeze kurega aha ngaha cya wa muhungu nyine. Ah, mbanza wa muhungu ujya ufata abana ku ngufu, uhohotera abana bato. Ntabwo dosiye yanyu nayirengagije, nahoze ndi kuyigaho. Rero dosiye yanyu ntabwo ari ukuyirengagiza, ahubwo nahoze nyigaho. Dore ngiyi, Manzi uhohotera abana batoya. Hereza nambaye tumukina agakino. 0788 7 9 2. Ubwo ugerageze mbere kuri bucemo. Alo? Muceceke ariko. Alo? Ni Manzi Idiriza tuvugana. Yo, igihugu kiramamagaye we. Ni Manzi muvugana. Okay, nimba ari Manzi tuvugana se, ko nifuzaga ko duhura, ubu uri he? Umva, nari ndi kurepetesha gusa nyine muririmbe ugatumva nyine gusa ngiye guhita nsange mu rugo nyine. Wowe nta kintu kiramamagaye. Wowe mu rugo ako kanya ndaba mageze mu minota ingana mu rugo si wazi. Ha? Okay, ubu ngubu tugiye kujya gufata uriya munyabyaha Fand James, tugende gufata uriya munyabyaha wagize akariya kajyayo. Namwe muhaguruke tujyane, tugiye gufata uriya munyabyaha. Subiremo. Tugiye mu mwanya w'amatangazo. Itangazo rya mbere, urukumva mereza ku gakaye. Itangazo rya mbere, urukumva, ni uko uyu munsi mwaririmbye nabi, nabagaye pe, urukumva. Kandi ikindi noneho, ejo saa 2 mwe muri hano, urukumva. Hano mfite ikirinye kiryoshye hano, yagiye kugenda ku kirinye gusa uhurire hano. Ibyishimo birangije mwene nawe iyo kaje uyigaruke nko mu cyaro. Kubera ibyishimo nawe nibagiwe no gusenga. Mwami Imana, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimye ko waturinze muri iyi repetisiyo, tukaba tubyumvika umugabane. Mana, ubu turagufasha. Nitwa Fande Jackie, ndi kumwe na Fande James. Nonaha pfukama hasi. Ndetse nakoze iki? Amaboko hejuru nonaha. Ndetse nakoze iki kwayo? Ubu turagukatiye imyaka 25 ushinjwa zo gufata abana bato. Namwe muceceke mugire vuba. Tugukata imyaka 25 ushinjwa gufata abana bakiri batoya ku ngufu. Nonaha jya imbere. Nonaha jya imbere tugende. Wamurusha amafaranga rwose menshi, ushobora kumurusha imiryango ikomeye, wamurusha kubyara abana benshi, ariko Abana urakoze iteka mana, ni umunyamaboko pe. Nari nzi ko hano hantu ndasohoka, ngiye kubona niba ari umusore akaba yubaha Imana yacu. Reka ndebe neza. Kugira ngo nuko ari umukene, niba ari umugabo yubaha Imana, we kumusuzugura ngo nuko yapfakaye, niba ari umubyeyi yubaha Imana, we kumusuzugura ngo abona nta mibereho afite. Data ngiye kureba. Ko ntamuzi, ubundi ndabibwirwa n'iki? Hasi ubundi kuki Imana yemeye ko mubyarwa n'umugabo w'umusambanyi kweri? Ariko buriya ni amahitamo y'Imana. Tugiye kuririmba, aririmba nabi ateka akavuga. Mwiriwe bwana Manzi. None si amakuru yayo? Ko natakumenye, witwa nde? Nyine njyewe ni njye witwa Cyarisi. Cari ngo? Nyine amazina yanjye ni Kirisi. Kirisi, umuhungu wanjye. Ni wowe data se? Nangwa mama yarambeshye? Oya, nayakubeshye, mu nzira papa wawe. None si wari ufunzwe buriya? Nari mfunzwe. Nagize umukobwa, nagize mama wawe rega, namuteye inda ndayihakana wa muhungu we. Ese mama wawe ko mutazanye ari hehe? Ah, mama wanjye amakuru ye ntayo. Ngo iki? Mama wanjye amakuru ye ntayo, amaze umwaka apfuye azize sida yatewe nawe buriya. Azize sida yatewe nawe. Shayihangane, nanjye sida pe nari nyirwaye, gusa nayikiriye muri gereza. Ni njyewe wabizize, ni njye wabiteye umuhungu wanjye, gusa mbabarira. Nani si wowe si wabiteye byose? Mbabarira wa muhungu. Ubu si iyo utamwanduza ubukemba yarapfuye. Nanjye ndi kwicuza. Ndicuza kuba narabyawe n'urugabo rumeze nkawe rw'uruhehesi. Ukaba waratumye mama apfa ukamwanduza sida. Ubu n'urugabo nkawe rw'uruhehesi, ubundi ushaka abandi bagore mungana kigali. Kuba byaragenze gutya, mbabarira ni ukuri, gusa nyine nizere ko mbabarira. Nkubabarira si iki? Nkubabarira iki? Ubu mfite n'ipfunwe ryo kukureba mu maso. Ntunandebemo, nanjye nakwanze. Gusa nyine umva nkubwire, nubwo byagenze gutya ariko ntisubiyeho. Mbabarira muhungu wanjye, mbabarira ni ukuri. Imbabazi. Imbabazi njye nta nakubabarira, niba Imana yarakubabarira, njye sinakubabarira, icamuka napfa. Muhungu wa koko mfe? Ugapfa ukamva mu maso. Mana koko. Reba ukuntu watumye mama apfa. Niba Imana yarakubabariye ngo ikagukizaho sida muri gereza, njyewe ibyo ntabindeba, niyo wapfa. Nkaguma muri gereza. Ibura tugapfa. Umva rero basi mubwire muhungu wanjye, kuba byose byarageze, Imana ni inyembabazi, yo ntabwo imeze nk'abantu, yarambabariye. Gusa ibyo wigira byose ni ubusa. Icyo nkusaba ni imbabazi gusa muhungu wanjye. Dore nkwereke muhungu wanjye we, ibintu nigiye muri gereza, buriya Bibiliya ni akabando k'iminsi. Gusa nyine ibyo bintu. Ngo akabandi. Yego. Njye nzakubabarira igihe wagaruye mama mu buzima. Nuko yihangane. Igihe wagaruriye mama mu buzima nibwo nzakubabarira. Umva musomere Zaburi ibice umurongo wa 19, 110. Ubundi se ndacyanareba neza muhungu wanjye? Amaso yaratukuye. Gusa Zaburi 119 umurongo wa 105 haranditse ngo: "Ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira yanjye. Nararahiye ndabikomeza yuko nzitondera amateka yawe yo gukiranuka." Uri kumva muhungu wanjye? Ndi kukumva. Njyewe inzira yo buriya iyi biriya nicyo gitabo cy'akabando k'imitsi yanjye yose namaze muri gereza. Gusa basi cyane niba udashoboye no kunyumva, basi nkubwire impanuro yanjye ya nyuma, kuko ndi kumva n'iminsi nsigaje ku isi ari mikeya, wa muhungu. Ngaho mbwira muze, ngaho mbwira. Umva rero nkubwire muhungu wanjye we, isi nayibayeho ndi ikirere nera abakobwa b'abandi amata. Gusa kanze nkubwire, kugira isi uyibemo ugomba kubaho n'inyangamugayo, ukabaho uri umuntu ukora ibyiza rubanda zishaka kandi uyoberwa na Bibiliya. Ubwo rero ntuzakurikire iby'isi cyane, kuko iby'isi bituma umuntu agira ararekera iby'isi pe, akumva nta bindi bintu yakora. Gusa inzira njye nakugirira ni n'uyu murage gusa mfite, urukumva endanye kwihere nubwo ari yayoboraga. Nta kibazo, akanyishikire. Gusa uranshimishije mu kuyifasha, izakuyobore mu nzira nziza aho nzaba n'ahandi. Gusa ariko unyemereye wambabarira. Oya, kukubabarira aho ntabwo nakubabarira kano kanya, nzaba ndakubabarira. Ngaho basi. Bahaguruka tugende. 55 maze muri gereza ni myinshi we, akaguru. Kutarobanura ku butoni uwagukiranukiye ese uramwemera, ineza yawe nyinshi yamenyekanye. Kwibuka iwacu nawe bararirimba. Bazerereye mu butayu nta mudugudu wo kubamo, bicwa n'inyota n'inzara badafite uwabarengera, abandi baboheshejwe ibishakwe n'umubabaro, bari baguye ku gasi abatagira gakondo. Umunsi bahamagaye izina ryawe, uboherereza ijambo ry'ubuzima. Erega si bo bonyine buzuye uwo munezero, hariyo n'abandi benshi badafite uko babivuga, ineza yawe nyinshi yamenyekanye.